ndabasuhuje. Sinzi niba wowe unyumva waba umeze nkanjye cyangwa se niba umeze nk'abantu runaka nzi. Gusa icyo nzi ni uko abantu twese muri ubu buzima rimwe na rimwe twisanga mu bibazo runaka. Ndetse biranashoboka ko iki kiganiro gisanzwe uri mu miyaga y'ibibazo byinshi, ariko uyu munsi nkuzaniye inkuru nziza ivuga ko ufite ubushobozi kandi bwinshi bwo kurenga cyane ibyo bibazo ufite, ukabaho ubuzima bwishimye. Hari inkuru y'umugabo umwe yigaga gutwara indege. Mu gihe yari ari kwimenyereza gutwara indege ari mu kirere ari kumwe n'uwari umwarimu we, icyo gihe ikirere cyari kimeze nabi kirimo umuyaga mwinshi urimo inkuba nyinshi ndetse n'imvura nyinshi ku buryo atashoboraga kureba icyerekezo ari kujyamo. Aha byamubereye ikibazo gikomeye, atangira kwiyambaza umwarimu we kubera ko yabonaga atari bushobore kumandura indege badakoze impanuka. Arangije abwira umwarimu we ko abona ko adashobora kumandura indege neza nta kibazo kibaye. Aha muzi icyo umwarimu we yamusubije igisubizo cyoroshye cyane. Yagize ati, wowe indege y'imanure kandi uyimanure aho ushaka kwijya kandi ubikore nubwo mbibona ko ikirere kimeze nabi bigoye kubona amerekezo. Mu yandi magambo, ntugomba kwemerera umuyaga kuyobora indege yawe ahantu udashaka kwijya. Icyo usabwa gukora ni ugushikama utekerezaho indege yawe ushaka kwigwa, utware indege yawe ushaka kwijya aho kugira ngo umuyaga uyitware aho wowe udashaka kwijya. Iki ngiki ni ikintu gikomeye mu buzima bwa buri munsi kubera ko birashoboka ko waba uri mu bibazo by'ubukene, ibibazo by'ibyorezo ndetse n'indwara nyinshi zitandukanye. Ushobora guhura ubugambanyi buvuye ahantu henshi hatandukanye. Birashoboka ko hari ibyagutsinze mu buzima, birashoboka ko watakaje akazi ukaba uri mu bihe aho ubucuruzi bwawe butagenda neza, cyangwa se wenda mu rugo bikaba bitameze neza ku bashakanye. Abantu twese duca muri ibyo bibazo bimeze bityo kandi bikababaza ndetse bigakomeretsa imitima. Gusa ikintu abantu benshi bakora nk'amakosa ni ukwemera ko ibyo byose bibabaho biba ari byo bitanga icyerekezo cy'ubuzima bwabo. Uyu munsi ndashaka kukubwira ko abantu batsinda kandi bakarenga ingorane n'ibibazo bacamo ari abafata ubuzima bwabo bakabwerekeza mu cyerekezo cya nyacyo bugomba kwerekezamo, aho kujya mu cyerekezo cy'umuyaga w'ibibazo ushaka kuberekezamo. Louis Sylvie Zamperini yari umusirikare wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika w'ipeti rya Lieutenant mu ntambara y'isi ya kabiri. Yari ari mu ndege, iyo ndege yaje gushwanyuka nawe ayirimo bisanga mu nyanja ya Pacifique. We n'abantu bake barokotse impanuka bisanze mu cyitwa Hado. Hado ni ubwoko bw'ubwato Abanyamerika bifashishaga mu ntambara. Muri iyo nyanja bayimazemo iminsi 45, bari bafite utuntu duke cyane two kubatunga muri iyo minsi. Louis Zamperini yavuze ko umwe mu bo bari barokokanye yagize ihungabana atangira kurya ibintu byose yari afite kubera ko n'ubundi yabonaga batari buvaho aho. Aho bari muri Hado niko indege z'umwanzi zabarasagaho. Zamperini akomeza atangaza ko bigiriye inama yo kwibira mu mazi ngo bahunge amasasu, ariko avuga ko muri ayo mazi naho hari harimo amato y'intambara z'umwanzi yabanagagaho za rokete. Mu by'ukuri bari hagati y'urupfu n'ubuzima kubera ko umwanzi yari impande zose. Bakiri aho bose bahisemo kuryama muri ya Hado, hanyuma baje kwisanga bari mu gice cy'umwanzi. Akomeza avuga ko baje gukurwa mu mazi n'ingabo z'umwanzi. Louis Zamperini yavuze ko ikintu kimwe cyari gutuma barokoka ko nta kindi usibye kuba imfungwa z'intambara cyonyine cyari kubakiza. Yakomeje agira ati, uburyo bwonyine bwo kubaho mu gihe uri mu bibazo bigukomereye nta bundi ni ugahora ushaka ibisubizo by'ibibazo ndetse ugahora ushaka aho werekeza ubuzima bwawe aho bugomba kubaho neza. Muri Matayo igice cya 10 umurongo wa 12, uhereye ku buzima bwa Yohana Umubatiza ukageza none, ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa, intwarane zibugishamo imbaraga. Hari igihe rimwe na rimwe mu buzima bwacu biba ngombwa kuba mubi, gusa ukaba mubi atari ugukora ibibi, ahubwo ukaba mubi mu guhangana n'ikibi. Mu Kigereki hari ijambo ryitwa bivuga avec force cyangwa se kugira imbaraga. Hari igihe mu buzima ndabwira wowe nyumva uca mu bintu bigoye, mu bibazo, aho kugira ngo ibyo bibazo bikomeye gutyo biguhungabanye, aho kugira ngo biguce intege cyangwa se ngo bikumareho ibyawe, ndakubwira ngo biastes, shyiramo imbaraga. Abantu bahinduka bayi mu kurwana n'ikibi nibo bajya mu bwami bwo mu ijuru. Rero rwana n'ikibi, ugendane n'imbaraga mu kubona akazi gashya, gendana imbaraga mu gusohoka muri ubwo bukene urimo, gendana imbaraga mu kurwanya iyo ndwara umaze iminsi ufite, gendana imbaraga mu kurwanya ibyo byose bikurwanya aho ariho hose ndetse no mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ndakubwira nti biastes, fata telekomande y'indege y'ubuzima bwawe hanyuma uyitware uyigwisha aho ushaka kwigwa. Ntiwemere ko imiyaga, inkuba, ikirere ndetse n'imvura bihitamo aho indege yawe igomba kugwa. Ibyo bizatuma indege igwa aho igomba kugwa, aho Imana ishaka ko ugomba kujya, aho Imana yaguhamagariye kuba niho uzajya. Kabone n'ubwo waba uzengurutswe n'ibintu byinshi bishaka kukwigizayo no kugutesha icyerekezo, ugomba kuba nk'uko Yesu avuga muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 12, mubi atari ugukora ibibi ahubwo ube mubi mu kurwana n'ikibi. Hari igihe mu buzima ibintu biba bimeze neza ndetse bikaba ngombwa kurangwa n'amahoro, ariko hari ikindi gihe uba ugomba kuba umunyentambara ukarwana intambara. Ugomba kuba mubi mu kurwanya ikibi. Ahantu iteka hari ubushake haba hari n'inzira, gusa ibi byose bisaba kugira icyo twavuze cyitwa biastes. Ugomba kuba indwanyi ukavuga ko ugomba kwitwa ko Imana ishaka ko witwa, ko ugomba gutereka indege yawe aho igomba kuba iteretse, ukavuga ko udashaka kureka ko imiyaga, imvura, inkuba, urubura byose biyobya indege, ahubwo ko ari wowe ufite telekomande ugomba kuyiyobora aho ushaka.
Albert Einstein yavuze amagambo akomeye cyane agira ati: "Igisobanuro cy'ubusazi ni uguhora iteka ukora ibintu bimwe witeze kuzabona umusaruro. Kugira ngo urenge ibibazo byawe, ugomba kuba umuntu uhorana udushya. Ugomba kuba umuntu mubi ku kurwanya ikibi, ukanga gutsindwa n'abakurwanya, ukanga kurekera ahubwo ugakomeza kugeza igihe bikunze. Ntugomba kwemera ko iyo miyaga ihikerekeza urugendo rwawe." Thomas Edison, numwe mu bahanga babayeho mu isi mu mibare n'ubugenge, math physics, yavuze amagambo akomeye agira ati: "Ubuhanga bugizwe na 1% y'igitekerezo ndetse na 99% kugishyira mu bikorwa. Uyu niwe dukesha kuba dushobora gukora ku gikuta mu nzu ahari hari umwijima hakabona. Uyu niwe wavumbuye itara cyangwa se ampule, gusa akiri umwana uyirukanwe na mwarimu avuga ko afite ikibazo cy'ubukererwe mu mikurire ndetse ko yari afite ikibazo mu bwonko. Icyo gihe iyo hagira umuntu wicaza umwarimu we akamubwira ko Thomas Edison wagaragaraga nk'umwana ufite ubumuga bwo mu mutwe ari we wari kuzafatwa nk'umubyeyi w'imibare n'ubugenge, mwarimu we yari kumufata nk'umusazi. Gusa Thomas Edison icyo yakoze nta kindi ni ukutemerera imiyaga yose y'ubuzima ndetse n'ibibazo byose yagize by'ubuzima bwe ko bihindura icyerekezo cy'urugendo rwe. Ahubwo icyo yakoze, yinjiye mu ndege y'ubuzima bwe, afata telekomande, atwara indege y'ubuzima bwe, aragenda ayitereka aho ashaka. Rero nawe ndakubwira ngo mu byo ukora byose ukoreshe imbaraga zose Imana yaguhaye, ukora ibyiza kandi neza. Ntiwemerere ikintu icyo ari cyo cyose n'umuntu uwo ari we wese mu kugira uruhare rubi mu rugendo rwawe. Ndakubwira nti biastes, ahari ubushake iteka haboneka n'inzira. Nitwa Lucien Ruzagiriza, iyi ni Ngazi Young TV, ndabashimiye.